Mr. President, thank you. Mr. President, you impose sanctions on Rwanda because they keep violating the Washington Accord. But President Kagame said he will not withdraw from Congo. His troops will continue in Congo. What is your reaction to that? We're going to look into it very strongly, but they do have very big sanctions. Mr. President, there was a niba hari umuntu wazonze u Rwanda, uyu mugore nawe ari mu bantu bazonze igihugu cyacu pe. Uyu mugore akurikirana buri kintu cyose u Rwanda ruhuriyemo na Amerika, cyane cyane ibijyanye n'intambara muri Kongo. Uyu mugore avuga ibintu byose, akurikirana amakuru ku makuru yose y'u Rwanda. Niyo perezida w'u Rwanda yakitsamura akavuga ijambo, uyu mugore yabigize business ye umunsi ku munsi, ntajya ahusha. Niba perezida wa Repubulika yahuye na Trump agahura na perezida wa Congo, akora follow up, arakurikirana akamenya ngo ese icyo bemeranyije ni iki, icyakozwe ni iki, u Rwanda rwakoze iki. Agasubira akagenda akabaza Trump, perezida wa Amerika, akamubaza ngo ko wari wavuze gutya, u Rwanda rukaba rwakoze iki, ko wari wakoze gutya, perezida Kagame akaba yakoze iki. Ni ukuvuga ngo uyu mugore, numva abantu bamwe bavuga ko ari umunyangora, umunyamakuru ukorera ikinyamakuru mpuzamahanga ariko ufite amamuko muri Angola. Ubundi yagaragaye bwa mbere ubwo perezida Paul Kagame na Felix Tshisekedi bajyaga gusinya muri White House, nibwo uyu mugore yagaragaye bwa mbere. Yagaragaye mu buryo butunguranye. Urumva abaperezida basinya amasezerano, ariko sekreteri wa leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio ahita avuga ati hari umuntu uri hano ushaka kubaza ikibazo. Niba nibuka neza nibwo uno mugore yagaragaye bwa mbere, atangira avuga, yataka, yibasira u Rwanda. Buriya hari ikintu kimwe, wakora ibiganiro byinshi wenda ukanenga ibintu bitagenda neza, ariko buri umuntu wibasira igihugu cyawe akagihoza ku nkeke, aho ngaho umuntu aba agomba kubigendamo gakeya, kuko buriya abayobozi baba badakora neza wabanenga ukavuga uti iki kintu mukiretse cyagenda gutya, ese umubano wacu n'u Burundi mwakora iki kikagenda gutya. Ariko iyo bigeze ku kintu cyo kwibasira igihugu, kubangamira inyungu z'igihugu, kuvuga igihugu umunsi ku munsi, urumva Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ari igihugu gisanzwe ku buryo wavuga ko umuntu ahora ahoza u Rwanda mu kanwa imbere y'umuyobozi uyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika utabirengeje amaso ni nk'aho ari igihugu gikomeye, wavuga ko kinayobora isi ukurikije ibyo tubona, kuko ni ibintu byoroshye. Niba Leta Zunze Ubumwe z'uka ishobora kuvuga ngo muri Ukraine bimeze gutya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikavuga ati muri Nigeria Boko Haram imeze gutya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikavuga iti muri Venezuela bimeze gutya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikavuga iti muri Iran bimeze gutya. Iki gihugu ntabwo ari igihugu cyoroshye. Ikarenzaho ikaza ikavuga iti muri Kongo ibintu bigomba kugenda gutya. Uyu munyamakuru rero uhora akurikirana akibasira u Rwanda,
hari n'igihe abayobozi b'u Rwanda baba bari gutekereza icyo gukora, kuko nabo bazi ngo niba iki kintu cyaganiriwe ku rwego mpuzamahanga, nabo baba bavuga ati reka hari ikintu twagikoraho, hari icyo twagihinduraho. Ariko tutabeshyanye, uyu mugore yiziritse ku Rwanda ku rwego rudasanzwe. Sinzi niba abayobozi bacu, abayobozi b'u Rwanda basinziriye, cyangwa se n'abanyarwanda muri rusange bakaba babyishimira. Buriya ntabwo ushobora kuvuga umuyobozi uvuga ngo uyu umuyobozi akora amakosa. Umuyobozi ashobora gusobwa agakora ibijyanye n'amarangamutima, ariko iyo bigeze ku kintu cyo kudefanda igihugu, bikagera ku kintu cyo kudefanda inyungu rusange z'igihugu, urareba ukavuga uti uyu muntu ko buri gihe yibasira igihugu cyacu. Urumva umuntu nk'urugero mu Rwanda ibiciro bya mazutu, peteroli na esanse, ibiribwa byarazamutse. Umuntu ashobora kubyuka akavuga ati oya, leta yakabaye ishyiramo imbaraga ikagira ikigabanya, yagabanya umusoro, yagabanya ibiciro by'ibyo isoresha ku byambu, yakora muri bije y'igihugu igafasha imishinga imwe n'imwe ifasha umuturage. Ariko ntabwo habonetse umuntu wibasira igihugu ku rwego turi kubibonaho, umuntu ubyuka umunsi ku munsi yabigize akazi, buri kantu kose gatambutse. Uko bigaragara uno munyamakuru wagira ngo yishyuwe na leta ya Kongo. Umuntu w'umuswa wenyine niwe ushobora kuvuga ngo bino nabyishimiye, u Rwanda rurakubiswe bla bla bla. Oya, buriya yaba ari minisitiri, yaba ari perezida, yaba ari iki, akora nabi, ariko ntiwatiza umurindi umuntu wataka igihugu ku rwego rw'uyu mugore uburyo abikoramo. Uyu mugore yibasi si u Rwanda ku rwego ntarabonaho ngewe, kuko sindabona umuntu ukurikirana ikibazo umunsi ku munsi, isaha ku isaha, isegonda ku isegonda, kandi akakibaza perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muntu ntabwo asanzwe, uyu muntu ntabwo asanzwe. U Rwanda ntabwo rwigeze rugira umuntu nk'uyu mbere hose, wagiye rugira abantu benshi, sibyo? Buriya ushobora kuvuga ikitagenda mu gihugu, abayobozi bakagira igihe cyo kwikosora bakagihindura, cyangwa ntibagihindure kubera impamvu, ariko wakivuze. Ni nabyo perezida yigize avuga ngo abantu bavuga abantu, ukaba wabyuka ukibasira perezida, ukibasira minisitiri, ntabwo ari ikintu cyiza. Ariko buriya uvuze uti ubukungu bw'igihugu harimo ikibazo, ukavuga uti ibiciro byazamutse, leta nta bisobanuro yatanze, ntabwo na perezida abibona nabi, abibona nk'umuturage w'inararibonye uri gutanga challenge kuri leta, uri gutanga ubutumwa, uri gutanga inama. Ariko uno munyamakuru uburyo akurikirana gahunda z'u Rwanda, agakurikirana ibyo abaperezida baganiriye, perezidenti wa Kongo, perezidenti w'u Rwanda na perezidenti wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na perezida wa Angola, agasubira tena akabaza, akabisubiramo,
agakurikirana imbwirwaruhame zavuzwe na perezida wa repubulika w'u Rwanda nyuma y'igihe kirenze nk'amezi 3, akazigarukaho akavuga ngo Kagame yavuze ngo ntabwo azakuraho defensive measures. Akabaza perezida w'igihugu nka Amerika, igihugu gikomeye, igihugu kiyobora isi, akamubwira ngo nyakubahwa, ko mwavuze gutya ingabo z'u Rwanda zive muri Kongo. Ingabo z'u Rwanda zishobora kuba ziri muri Kongo na perezida abyumva, ari no gushaka uburyo buri clear bwo kuzikurayo, ari no gushaka uburyo busobanutse bwo gukurayo ingabo muri Kongo adasuzuguwe n'ibihugu by'abaturanyi. Ariko iriya pressure y'uriya munyamakuru w'umunyangora uhora ubaza perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'ubu ubushize abaza nibwo u Rwanda rwafatiwe ibihano. U Rwanda rwafatiwe ibihano mu bijyanye n'ubucuruzi, mu bijyanye na gisirikare, mu bijyanye n'amatransferi. None uyu munsi yongeye kubaza ngo nyakubahwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida Kagame yavuze ko atazakura ingabo muri Kongo, niko yavuze. Kandi perezida yavuze ko atakuraho defensive measures. Defensive measures ishobora kuba ubutasi, defensive measures ishobora kuba ari ukwigiza wenda ingabo z'u Rwanda inyuma gatoya. Defensive measures zishobora kuba baganira mu bijyanye n'uburyo M23 yoperatinga, kuko ntabwo ari ibintu byo guhisha, kuko M23 igira support ituruka ku Rwanda, nubwo abantu batabivuga mu buryo bweruye. Ariko ntabwo nubwo amasezerano yabayeho u Rwanda rwakikora mu gitondo ngo rufate wenda niba rufite ingabo 7,000 nk'uko bivuga ngo zose zambukira umupaka icyarimwe nk'aho ari abantu bamanitse amaboko. Uko muzi Abanyarwanda, uko muzi igihugu cy'u Rwanda uko gikora, birasaba procedure, birasaba inzira nziza idateje ikibazo. Benshi barabibona ko iyo Amerika yajemo ni igihugu gikomeye, ntawe warenganya. Ntabwo wavuga ngo uyu muperezida ngo yarigometse yanze gukuramo ingabo muri Kongo. Ya Amerika si igihugu gisanzwe. Amerika ntabwo ari Kongo, Amerika si Tanzania, Amerika si Burundi, Amerika si Uganda, Amerika si Angola, Amerika si Chad, Amerika si Nigeria, Amerika si South Africa. Ni kimwe mu bihugu bifata imyanzuro ku bibera ku isi. Niyo mpamvu icyo bavuze u Rwanda niyo rwaba rufite inyungu z'ikirenga muri Kongo, ruba rugomba kureba inyungu zirenze ibyo ngibyo. Kuko guhama muri Kongo ukarwana, ugahama muri Kongo ugashyigikira M23 ariko ukababaza u Rwanda, ntekereza ko ntabwo ari igitekerezo cyiza. Wajya muri Kongo mu gihe, kuko Kongo ni igihugu kijagaraye, ni igihugu kitagira umutekano, ni igihugu umuntu wese yagenda akavuga ati ndokipa umwaka, agahamayo akagira ibyo akorayo, akagira ibyo yoroganiza ku murongo, urumva, agakuraho ingabo ze, igihugu cye kikagira inyungu, urumva, kandi na Kongo ntigira icyo uhungabanaho. Kuko ugiye kureba nubwo abaturage b'abanyamurenge bapfiriye muri Kongo, ariko ntabwo wavuga ngo u Rwanda ntacyo rwagaragaje Kongo yakigiraho.
kuko M23 ifashe Goma, igafata Bukavu, igafata Uvira, yakoze ikintu cyenda cyo kugaragaza ko abantu bakora isuku, abantu bagira umutekano utagira amasasu, abantu bagira umutekano utagira fraude. Ni ukuvuga ngo nubwo u Rwanda rwahagarika gufasha M23, ariko Kongo byayisigira isomo, yabaza n'abaturage b'i Bukavu, yabaza abaturage b'i Goma, ikabwira ngo ariko igihe ingabo z'u Rwanda zari ziri hano byagenze gute, bakabasubiza bakavuga ati ingabo z'u Rwanda ziri hano ibintu byari byiza, abantu movement yari nziza, abantu nta muntu wakubitwaga, nta muntu wakagwa ruswa, imihanda yari ikubuye, hari isuku. Urumva, niyo mpamvu nta muntu n'umwe ugomba kwishimira uyu mugore uhora ku Rwanda, uhora uvuga ku Rwanda, umeze nk'aho yarugize indirimbo. Ntabwo wakishimira buri kintu cyose kibera mu gihugu, ariko buri umwanzi wataka igihugu cyawe mu buryo buremereye nk'ubwo uriya mugore akoramo. Abantu bose, zaba inzego z'umutekano, yaba abaturage batuye muri Angola, yaba abaturage batuye muri Amerika, uriya mudamu, uriya mukobwa ukunda kubaza Perezida Trump, abantu bamwitondere, bamugendere kure, bamukurikirane. Nubwo igihugu cyacu abayobozi bakora amakosa, ariko ntiwaba uwa mbere mu gushyigikira umwanzi wataka igihugu, wataka ubuyobozi, ugihoza ku nkeke, uvugana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika umunsi ku munsi, kuko uyu muntu nta neza yifuriza abanyarwanda. Numva bamwe bavuga ngo n'umudamu w'umunyangora, ntabwo mbizi, ariko icyo mbivugaho ngewe, ntabwo ari umuntu mwiza, ntabwo ari umuntu wifuriza neza u Rwanda. Murakoze, n'ahantu nsoreje.